tubasuhuze abaduteze amatwi ni bwiza.com na bwiza TV. Ikiganiro ni gospel talk cyangwa se kuvuga ku by'Imana. Turasuhuza abantu bari muri diaspora nyarwanda, abari mu gihugu, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Impamvu twabyutse dufite urukundo rwinshi nuko tutabaheruka, ntabwo twari duherukanye, baratumaze iminsi duhuze. Uyu munsi dufite umutumirwa evangeliste Sanzumuhire Jean Baptiste. Muraho mvuga butumwa. Muraho neza amahoro. Amakuru. Amakuru ni meza. Umuntu ukubanye kuri kamera za Bwiza TV yavuga kuri inde? Nk'uko wari umaze kubivuga, amazina yanjye ni Nsanzumuhire Jean Baptiste. Ndi umukristo mu itorero rya Samuduha muri ADPR. Ndi umugabo, ndubatse, mfite abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri, na nyina wabo turacyari kumwe nta kibazo. Muracyari kumwe, muzakomeza no kubana. Hari ibintu abantu benshi bajya bavuga iyo bari gushyingira, bakavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu ngo cyangwa Kristo agarutse. Ariko buri kintu gitandukanya abantu bashakanye ni urupfu rwonyine, kuko Kristo we nagaruka tuzajyana cyane. Yego, reka dukomeze tubwire abadukurikiye, tubakangura kwirinda coronavirus cyangwa se COVID-19. Tubabwira ko ni bwiza kwambara agapfukamunwa, gukaraba intoki ndetse no guhana intera kugira ngo dukomeze kwirinda, kuko iki cyorezo ni icyorezo cyaje gikora ku mpande zose. Natwe imivuga butumwa cyaratubangamiye, ahantu hose cyarabangamye. Rero reka dukangurira gukomeza kukirinda. Evangeliste Claude, amakuru. Nako Baptiste, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza. Eh, urakomeye. Ndaho ndashima Imana. Wabonye Imana ikingura? Imana irakinguye, twongereye uyu munsi wo kurama. Yagukuye muri bwa buzima? Bwa buzima bwari ubuzima nyine bukakaye. Bwa buzima bukakaye. Reka twibutse abantu ko Evangeliste Jean Baptiste nawe yagize ikibazo cyo kujya mu nzu y'imbohe mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Ntabwo uyu munsi tuje kuvuga kuri dosiye ye cyangwa tuvuge ngo byagenze gute, kuko kuva kera Bibiliya irabitubwira, twagiye tugira abantu bajya mu nzu y'imbohe bakanazijyamo kubera ko bakoze ibyaha, abandi bakazijyamo kubera ko barengana. Ntabwo mvuze ko ari umuntu uburengana, abantu ntimunyumve nabi, ariko ni ubuzima busanzwe. Ubushize mu kiganiro nakoze neze mbwira abantu nti ni ubuzima busanzwe nk'uko hanze mu gihugu biba bimeze, kuko abantu bari hariya bavuga bati hanze bahita mu gihugu. Bahita mu gihugu. Twahitaga mu gihugu. Ubuzima bwa hariya urabwibukaho iki? Watubwira muri makeya uko bwakugendekeye muri urugendo rw'imyaka itanu wari umaze. Ambo ubuzima bwa hariya iko umuntu abutekerezaho yumva wenda abantu bariyo ataragerayo n'ukuntu abubona agezemo biba bitandukanye. Yego. Ubuzima bwa hariya ubuzima busanzwe nyine mu nzu y'imbohe ni mu gihano. Mu gihano urumva n'umwana wabyaye yo yageze gutya wenda kera bajyaga badukubita twakoze mu nkono y'inyama. Ubwo umubyeyi ariko nyine guhana kugira ngo uwo muco mubi ucikeho. Icyo gihe rero umwana umunyujije akanyafu nyine aba yumva nyine yinjiye mu bundi buzima. Rero hariya nubwo ari mu nzu y'imbohe nyine ntabwo ubuzima bwamera nk'ubwa hano mu gihugu, ariko uko twabukekaga ntabwo ariko twabusanze. Twasanze nta kibazo, kenda ugakora ibihano byawe neza rwose, igihe cyagera cyarangira bakongera bakagusohora neza ugataha ukongera ukaba umunyarwanda nk'abandi. Nta byacitse irimo rwose, ni ibisanzwe, nta kibazo. Wabyumva gute iyo wabonaga wenda ubuzima ubayemo n'umuryango wawe mutari kumwe? Donc ni iki kintu cyakugoroka mu mutima cyane? Ambo icya mbere ubundi kintu cya mbere ni ugushima Imana. Numvaga uko ndi mu buzima, urabona n'ahantu ukenera kuba utakoze. Ku bwanjye ruhande nta kibazo, kuko hari uburyo leta yagennye abantu babaho. Hari ifunguro bagenerwa, hari icyo kunywa bagenerwa, no kurwara rwose barakuvuza nta kibazo. Indwara yose urwaye kereke iyo navuga ntayo kereke imwe bavuga izajyana umuntu naho ubundi, kuko abadogiteri b'inzego zose barahari. Iyo binaniranywe mu buryo bw'ubuyobozi bwa gereza uko bukuvuza, bakujyana CHB ukavayo ukajyana CHK, ibintu byose mbega nabonye nta kibazo, bagufasha kurangiza ibihano byawe neza. Kibazo rero nagiraga ahubwo ni iki? Naratekerezaga nkavuga n'ubu madamu n'ubukode abayahwate gukodesha inzu abana baziga gute, ibyo akaba ibyo bimpangayikisha. Gusa uko nisanzemo maje kugera mu gihugu nasanze abana biga, nsanga madamu araho, nasanze rwose ameze neza nta kibazo.
mwarimu reka dusenge abavuga kugira ngo tubwire abantu baduteza amatwi impamvu dukora ibiganiro nk'ibi abari kugira ngo nawe ugifite umuntu uri mu buroko cyangwa se wahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo ngira ngo mu Rwanda dufite ikigo kishinzwe ifungwa n'abagororwa aho bavuga ko aho biya bivuga ko ari collection cyangwa se ari uburyo gukosora abantu kandi buriya iyo wageze hariya ntago uvuga ngo uri umwere ushora kuba we nkunda kuvuga mu biganiro by'ubutabera nyankunda gukora ariko iyo amategeko yamaze kukwemeza icyaha buryo wabaye umenya cyaha bivuga ngo ubwere bubari ntabwo ariko wenda reka tujye mu bintu byivuga butumwa ivuga butumwa rya hariya ndabizi wabaye muri gereza Kimironko uba imaze gushya wimukira ibutare wagiye muri gereza Amageragere uje kuburana watubwira wenda ubuzima bw'umwuka muri izo gereza buhagaze bute uhereye mu Kimironko Kimironko ndahibuka aho twagiraga icyumba kitwa ku isoko byumba by'amasengesho byabaga bifite ububyutse cyane hahandi hirya ku rukuta ego watubwira nk'ubuzima bw'umwuka wabonaga bumeze gute ambo urebye kuko n'umundi nari nsanzwe ndi umuvuga butumwa ugenda mu gihugu hose wasangaga umwuka wenda w'i Kigali ni Rubavu ni Burasirazuba wenda ugasanga bigiye bitandukanye rero no muri gereza niko bigiye bitandukanye ariko umwuka w'Imana arahaba irya mbere nasanze yo ubundi ntago nari nzi ko umuntu afunzwe ashobora kuririmba nasanze yabaririmbyi baririmba neza rwose baririmba neza hanyuma Kimironko ubundi Kimironko kuko ariho nari nkinjira burya iyo kigeramo utaramara amezi atatatandatu umwaka babyita ngo uri umuderenga niyo utaraburana ngo ukatirwe ayo ureba ugasanga bakati ukababonamo nkinjije wowe bawibwira yuko hari kanswe koko kagiye wenda ubona tekereza mu mutima ukumva nta kigucira urubanza ariko burya amategeko yo ntareba mu mutima ukuri kw'amategeko n'ibimenyetso ukuri kw'amategeko n'ibimenyetso ni nabyo ubutabera bushingiraho ariko tukiraho ikindi kintu nshima nuko ubutabera bushishoza yego ubwo ubutabera burashishoza bwaranshishoreje ni ukuvuga ngo umuntu urengana warengana iminsi 10 warengana umwaka warengana ariko byange bikuruka zabona ubutabera ubutabera rwose ubutabera urabubona maho wenda tudatinze tutagiye kure ngira ngo urabizi ntagari ibanga bankati imyaka 10 cyo genda banza ndahuzagurika ariko nyuma yaho njuriye butabera bwabyinjiyemo urareba bamaze kwinjiramo burareba bagati wa yantabwo uyu mugabo yagafunzwe imyaka 10 rwose nuko nyine ubwo marami imyaka 5 bwarashishoze kuko niyo budashishoza bakavuga ngo 10 nayigumeho nari kuyigumaho niyo bavuga ati ahubwo dusanze we baramuhaye bukeye ahubwo wenda kuko harimo ingingo nyinshi wenda dusanzwe uzi ko icyaha cyanjye cyavuga ku icumbika kuri 15 muri make rero bwarashishoze cyo ni ikintu cyo gushimira Imana no kubushimira no kubushimira rero nasanze harimo amakorali Kimironko burya nahavuye meze nk'uhuzaguritse dere ko twagize n'ibibazo gereza igashya urumva ni ibibazo ndakatiwe 10 gereza irahiye ni ibibazo ariko natangiye gufatisha ubuzima mbega bwa gereza neza ngeze ibutari nsanzemo korali ziririmba nsangamo korali twarangurura sangamo nindi korali yabahujwe na Yesu wenda nta guciye mu ijambo evangeliste reka nkubaza ikibazo mu byukuri iyo urebye muri gereza nyine urabona ivuga butumwa riba rihari ariko ndo gasanga nk'umuyobozi wenda witorero ararirwa genocide kandi wenda aranayikose cyangwa asarenga hanyuma ugasanga wenda umuhanuzi mukuru yishe umuntu ugasanga umuririmbyi yacuruzagura umujyi ugasanga ushinzwe kwakira abashyitsi yateye umugore icyuma ugasanga mbega byaha byose bikorwa ku isi wumva bikorwa ku isi abantu bafashwa bate abo babwira bafashwa bate ese ibyo vuga butumwa rikorwa rite ni izihe mbaraga zituma abantu bibagirwa ibyo bintu aba bari imbere bakoze buriya rero niyo mpamvu tuvuga ngo ni mu kindi gihugu tubyita igihugu kiri mu kindi iyo tugezemo gusa bibiri bavuga ngo hanyuma y'imbabazi nta rubanza nk'uko ubona na hano mu gihugu cyacu iyo habayeho
imbabazi urabona hari imbabazi zijya zitangwa umukuru w'igihugu atanga cyangwa akabaho liberté conditionnelle ukuvuga mu bego bwo umuntu nyine abagize abagiriye imbabazi ubona ko nta bindi bindi cyangwa se warangiza igihano ntagira ibindi bindi ukaba umunyarwanda usanzwe naho rero muri gereza iyo tugeze mu rero twicaye umuntu wese iyaje nkitorero abantu nyine iyo tugezemo barabanza harimo abakozi imana baratwatuza yego bakana tugira n'inama akavuga ati nibi byaha baranabikoze ntuzagikurushya ubutabera wemere nda nkuvugiyemo gato ndagira mbira abadukurikiye murabizi ko nababwiye ko ngiye nagiye hariya nzirindo by'amasheke n'ama n'ibintu by'inyandiko mpimbano bimwe narabikoze ariko ibindi ntabyo nakoze njye kubivuga impamvu dusobanura bino bari kugira utavuga utumuntu dukicaye imbere ni umwicanyi ni umuntu evangeliste z'abatista ntabwo ari ukuvuga ngo yaribye cyangwa yishe umuntu yagize gute yagize ingorane arimo ivuga butumwa agira ijambo rimwe rimucika ritajyanye wenda n'uburyo imyubakire imeze hanyuma rero aba biza kugera mu nzego hanyuma arabiburana hanyuma ariko ntabwo byabaye ibintu birebire ndagira ngo mbwire n'abavuga butumwa muri kutwumva abantu tuba dukwiye kumenya ibyo tuvugira imbere y'abantu batisanjye nkunda kubivuga hari n'amashimwe tuba dukwiye kugabanya kugabanya kuko burya iyo ugiye imbere y'abantu kuvuga ndi umubyeyi mfite abana 14 ndashima Imana muri yateranira urimo harimo umuntu utagira umwana mbo yigiye cyangwa se ngo ndashima Imana ntabuje abantu gushima ari ugasaba umuntu avuze ngo ndashima Imana ngo papa na mama bariho urumva kandi hari impfubye ngo papa na mama bariho urumu usaza n'imyaka 47 ukaje imbere y'abantu ukaje ubabwira ngo data na mama ngo ndashima Imana ngo papa na mama barahari ngo bashiki banje barahari ngo namba ngo nabakuruma nabanje bose barahari urumva ngo none ngo Imana yampaye n'abana 12 ngo rwose nk'ayo mashimwe ntabwo rwose hari amashimwe dukwiye gushima mu ibanga kubera ko kugira ngo tutagira abakomeretse igihugu cyacu gifite ibibazo byinshi cyagize ibibazo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twagize imfubyi nyinshi tugira abantu benshi babuze ababo ku buryo biba bisaba kugira ngo imivugo butumwa dukora twirinde kubakomeretsa ibirena y'imbivugiye kugira ngo wenda abantu bagusobanukirwe bataza kugira ngo wenda uri umuntu wishe umuntu cyangwa se uri umuntu w'umurumogi ni ingorane yagiriye mu ivuga butumwa agira ijambo rimusobwa nyine yisanga ari imbere y'ubutabera ariko nabwo atari kuvuga ngo yanga igihugu cyangwa se ngo hari ikibazo cyabaye wakomeza kwa kugira ngo abadukurikiye cyangwa se n'abandi bazareba ikiganiro twakoranye bazavuge ngo ayo muntu ni umuvuga butumwa ugifite ubuhamya ushobora kunyuranya n'amategeko ya leta ushobora no kunyuranya n'amategeko asanzwe agenga abantu ariko bidakwiye ubuhamya bwawe bwa gikristo kuko batisa ndakuzi twarabanye umugabo mwiza urimo umwuka w'imana ufite ijambo ry'imana nkangura n'abari kuzajya bakurikirana ibiganiro byo kuko azakunda kubinyuzaho hano no ku yandi macano ya gikristo wakomeza urakoze ubwo nyine aho icyo mvuga kuri ubwo buzima bwo muri gereza nari mu nkubwira kugira cyumve neza usanga umuyobozi w'itorero muri gereza yarishe umuntu ugasanga umwungirije yateye umugore icyuma ugasanga umuyobozi wa korali yafashe umuntu ku ngufu cyangwa yakuyemo inda cyane ugasanga umurimbyi yacuruzaga urumuri ni izihe mbaraga zituma abo bantu cyangwa abantu bari muri iryo vugabutumwa kuko ugeze muri gereza urego nk'inyereko mpimbano cyangwa se kurukori kandi uvuga nabyo n'ubujura cyangwa se uregwa sheke ubona wari umwere ukurikije ibyaha wasanze ukamera nka kwa kundi ugeze mu ugera mu bitaro ugasanga abantu bararwaye bararembye wowe ukabona igisebe wari ujyanye kiroroshye kuko abandi bacitse amaguru ariko ni izihe mbaraga zituma ivugabutumwa rikunda kandi riri gukorwa na ba bantu bafite ibyaha baregwa biremereye mbo igituma rikundwa iyo umuntu agezemo aratura urabanza ukatura yego abayobozi b'itorero harimo ubuyobozi uko ubuyobozi bw'itorero bwubatse hano nako naho bwubatse urabanza ukatura bamara kwatura bakagusengera bakabanza bakagenzura imbuto zawe ibyo uregwa ako kanya ujuzira ntago babirebaho bareba ku mbuto weze ugezemo ugezemo rero iyo weze imbuto nturwane ntuje mu bintu bitemewe ibyo n'ubuyobozi butubuza ukayoboka inzira y'itorero ugasenga mu hamagaro we baroguha rwose ukongera ukabwiriza kavuga ati ibyabaye byarabaye ariko gukora icyaha ni kimwe no kukihana ni ikindi noneho icyo tugukangurira kutazongera gusubira muri ibyo byaha tukagukangurira kubaha Imana kandi wanataha ukazagumiza ukubaha Imana
ukabana neza n'abantu sanze kuko ntabwo wakubaho imana utarora wasuzuguye abantu reba abantu bari hariya bababaye nk'abantu babaye icyarimwe gishye cyane nubwo ibyo byaha yabikoze nubwo yahuye n'izo ngorane cyangwa se zo gukora ibyo byaha ariko yamaze kwatura arongera agenda ku muntu mushya ahita ahinduka umuntu mushya rwose ubuzima bugakomeza twari turi ku buzima bw'umwuka muri gereza ya Kimironko turaza no kujya Butare tujye no muri Mageragere Kimironko mbo Kimironko ngira ngo nabikubwiyeho ntabwo mpatindeho cyane kuko nahamaze igihe gitoya ahubwo reka mvuge Mageragere ndumva narahamaze amezi atatu ndimo mburana indi myaka yose ubwo ko yahamaze atatu ya Kimironko ari atatu ya Mageragere narindwi ndimo maze Kimironko ubwo namezi 10 mu myaka 5 rero ubwo imyaka 4 namezi hafi 2 namezi hafi 2 ubwo ni hafi n'ukwezi kumwe kuko ari iminsi 25 bakuraho iyo barimo bakuvarira ngo utahe iminsi 25 bakuraho iminsi 5 bagenda bakora ku mwaka rero wendereka ntindi Butare Butare nyine ahantu agahugu n'umuco wako ariko nyine iyo hageze abantu Pawulo yavuze ijambo rikomeye ngo nageze mu boroheje mpinduka uworoheje kugira ngo ndonke benshi ngeze no mu bakomeye mpinduka n'ukomeye kugira ngo ndonke benshi rero iyo ugiye kugera ahantu muri teoloji twize Sendemet International Bible atubwiye ko iyo ugiye kubwiriza umuntu urabanza ntabwo ugenda umwereka urwego rutandukanye n'urwariho urabanza ukagenda ukamwegera ugasa nawe kugira ngo ukunde umuronke nyine umumenye Butare rero twagezeho birabanza nyine nkandutwe tugeze bwa mbere dore ko natwe twageze tumeze nk'abashyitsi nyine bavuga ati abantu b'i Kigali natwe tuvuga ngo abantu b'i Butare twaje rero kwamenya irivuga butumwa ryaho dusangana iryiza nta kibazo ibyuma birahari baracuranga amakorali arahari bacuranzi barahari mbega abahanuzi barahanura hajya habaho n'ibiterane rwose n'ubuyobozi bwa gereza bukaza bukinjiramo imbere bagatera intebe bakicara rwose tukaririmba tukagirana ibihe byiza ubuzima bw'umwuka waho rwose nta kibazo nta kibazo nta kibazo ntacyo nasanze itorero ni nk'irindi icyo haba gusa difference birimo urabona inaha tuba duterane tubona abana mu rusengero wenda usibye ubukorona yabizambije mbere wabonaga abana ukabona abadamu ukumva n'amajwi agiye atandukanye nyine kuko harimo ay'abantu kazi ko navuga niho twebwe duterana turi abantu gabo amajwi uba wumva ari hamwe niho bitandukanye ariko ubundi nta kibazo rwose nta kibazo kibazo ahubwo gikunda kubamo ni ukubura ibikoresho bitewe wenda n'amikoro baba bafite nk'abadukurikiranye kuri iki kiganiro mbonereho umuntu wagira uburyo yajya atera inkunga umurimo w'Imana ukorerwa muri gereza kuko muri gereza bakenera ibintu byinshi byo mu murimo w'Imana ariko ugasanga ubushobozi ntabwo ugasanga ubushobozi ntabwo nk'abadukurikiranye rero uhagira uwo mutima ashaka gufasha itorero ahantu kuri gereza runaka ubwo mbega ndarivugira ubwo mbega kuko barambwiye batuzatuvugire nunagerayo babe nk'abantu babwiye Yozefu avamo w'abantu yahanuriye abadavuga ati nimugira ko mwami muzamvugire barambwiye bati turabona icyerekezo cyawe ari cyiza nugera uzatuvugire rero uwagira ubushobozi yatera inkunga itorero rikorera muri gereza ntitaye ngo gereza iyi niyo wenda ntore byo navuyeho ubwo kuba utera inkunga ni gute wegera ubuyobozi bwa gereza babigufashamo kuko iyo ikintu ushaka gukora utera inkunga ntabwo bajya bagisubiza inyuma oya wenda icyo twanabwira abantu badukurikiye leta igaburira abantu muri gereza ariko hari ibyo leta itakora ngo ishobora kwitana bishobora ahubwo bigoye ntabwo babi nta bije yabyi bihari bazaguha ibiryo bazaguha ibyo kunywa bakuvuze hari n'imyambaro yagenewe baguha imyambaro baguye aho kurara ariko kubona imbuto biragoye kandi harimo abantu bakuze ababyeyi harimo abana Imana ari guteye iteka ugafata ukajya nko mu isoko ry'Ibutare kubera ko haba avoka ukavugura avoka mbisi ukagura nka Daihatsu ya avoka mbisi ukayigera ukayimenayo gereza irazifata ikazibaho bakazitara iramutse iguteye iteka ukanyura ugafata agahiri igisi k'amatuko tagisi ukajyana mu bagore ubu ni mu badamu na twa tundi tundi bakenera nabyatuye ndabivuga byose kugira ngo umenye mu by'ukuri Imana yaguha umugisha Imana yaguteye iteka ukagura imyenda y'imbere ubusanga nko mu bagabo kujya koga biraza gusaba ngo uwogane imyenda kuko nibyo biza kubafasha cyane cyane mahoro ntaguciye mu ryo uvuga tukiri aho ngaho imyenda y'imbere ni ikintu kigoye cyane muri gereza
kuko hari giye n'abaterankunga baza bakazana indi myenda isanzwe nubwo n'indi kenerwa burya ya myenda twambara dusohotse hanze ntagaro twambara turimo imbere imbere tuba twiyambariye gutya harimo abagabo bakomeye bambare ngira ngo urabizi n'ahantu haba abantu bakomeye ntabwo ari ahantu naha bose mbega hagera abantu ubundi hari ibintu bibiri iyo ubuze umuntu kuri iki gihe uzamusangira usororo cyangwa umusangira agerageye kandi usetse rero nagezeho njye ndaceceka urabizi nagusanzemo nsangamo n'ababagabo abandi ntiriwe mvuga nakwireba neza mvuga ni ubundi hari ijambo dukunda gukoresha iyo ugezemo tuvuga tuti yewe tuti iyo ibintu bijemo abantu benshi nubwo byaba bibabaje ariko aba ari umunyenga mbega uhita uvuga se yavanga urupfu rwa benshi nako bari bahiga muri benshi kuri icyo kibazo rero imyenda y'imbere amasengeri amakariso ni ibintu bigo kuko na rwiyemezamirimo ubu aho nasigiye Butare bari barimo babijyaho n'ubuyobozi bwa Jesu ugiye kugomba kuzana imyenda y'imbere kuko nta visite bakubera ikibazo cya corona nyine cyadukomye mu nkokora ariko ngashimira ubuyobozi bw'igihugu ndetse n'ubuyobozi bwa gereza kuko rutekereza ku mfungwa n'abagororwa erega ni inshingano zabo uko wenda zabo baba bagomba kubikora kuko erega leta ni umubyeyi evangeliste hariho n'abantu babyumva ukundi ukavuga ngo umwana wawe ukavuga uti uyu munsi ngiye gufata inkoni mukubite wamukubita sukubita mu cyico oya ukubita aho muhana ntabwo ukubita aho muvuna ntabwo ukubita aho muvuna niyo mpamvu ntabwo uyu munsi leta yafata abana bayo ngo igende ibajugunye mu magereza nirangiza ngo ireke no kubitaho ntibishoboka kuko ngo icyo ikora igomba kumenya ubuzima bw'ibanze wariye njye njambwira abantu ngo ntabwo wenda abantu bakwishimira kujyayo oya ntawe uhishimira ariko ubuzima wabusanze bwakugezeho nk'ubwo ngubwo urabwakira cyane cyane ko udasanga uri umwe udasanga uri wenyine rero wenda icyo wabivuze abantu bakwiye kumenya ko imyenda y'imbere ibikenewe cyane hanyuma Imana ishobora kugukoresha kandi burya nubwo wajyana nubwo na gereza iba yagerageje kugira ariko uburyo uyunganiye ugafata nk'iyo mifuka icumi y'isukari ukayijyana kuri gereza ugafata nk'iyo mifuka itatu y'umunyu cyangwa itanu ukayijyanayo njya mba ntekereza ko bibiliya buriya hari ikintu kimwe njya mbona mu gikristo twibeshyaho ntabwo Yesu ngo hari umugani yaciye avuga ku bantu ngo bari bageze mu bwami bw'Imana hanyuma ngo arababwira ngo bamwe bazaza imbere ye bavuga ngo data twaririmbaga mu izina ryawe twaracurangaga twavugaga ubutumwa twarabwirizaga none turifuza kwinjira ababwira ngo nimwumve imbere mwabivume kuko sinigeze mbamenya ngo ariko ahindukira abwira abari iburyo bwe ababwira ngo injirane nanjye mu munezero aravuga ngo icya mbere indwaye uransura nari ndi mu nzu y'imbohe uransura nari nambaye ubusa yego nari nshonje urangaburira ni minisiteri enye Yesu yavuze ni ukuvuga ngo hari ibintu bine ushobora gukora kandi mbona abantu batajya bitaho aho ugasanga abantu bari kwita njye simbuje abantu gutura sinabuje gutanga icyaro ni itegeko ry'imana ntawarirwanya ahubwo umudatura birabareba umukirisitu agomba gutura agatanga icyacumi n'amaturo niba uba kwa padiri bikoreraho kwa padiri niba uba muri mu badivantiste niba uri muri adeperi bikoreraho bikoreraho ngaho kuko ni inshingano z'abira biravuga ngo muzane icyacumi n'amaturo mubingeregereje kugira ngo nange mbagomorore ya migomoro y'umugisha kandi abantu bagiye babikora bagiye muri iyo migisha cyane rwose ariko noneho hari izindi minisiteri zirimo abo bantu bababaye bambaye ubusa abantu baburara abantu mu nzu y'imbohe ndagira ngo mbabwire ngo nimuhaguruke muze mwinjire mu magereza abatuye Rwamagana mugere mu Rwamagana abatuye za Gikongoro hasi za Nyamagabe mujye muri za Nshiri hariya hose abatuye za Butari yo ngiye bajye muri gereza ya Karubanda abatuye za Hino bajye Nyanza abatuye za Karongi bajye muri ngira ngo Kibuye cyahari Kibuye oya Kibuye yaraje ahubwo bamwe babazanye Butari sinzana ya Kibuye ariko bagende na abandi bajye ibyumba byumbira hari mu miyove abandi bajye Bugesera irimo irahari ubwo turi kubabwira Mageragere tukababwira nta n'igitaramira hari mu mugi igitaramira hari mpangira cyahari na Cyangugu irahari hasi ku mazi yego na Rubavira hari nyaboneka na Musanze hari ntiriho Musanze iriho na Ngoma Ngoma hano hagurya na Rwamagana nayivuze nimwegera abanyarwanda aho mutuye n'abadiaspora mwakorera Imana mukwiye gukorera Imana
nta kibazo kiri mu magereza ngo tuvuge ngo turi kuba kubahururiza nta kibazo gihari twarahabaye bararya baranywa bakora siporo bakora siporo barasenga kuko leta yacu yemera n'imyemerere y'abantu amadini yose arahari arahari abadeperi barahabaga turi ko barahari donc haba Yehova bose na ushatse kwemera no guterekera ugiye waterekera birakureba cyane ibyo byabarakaze kawe nta kibwiye leta ariko hari ibintu byibanze dukwiye gufasha abagenzi bacu leta yaguha aho kuryama yaguha isahani yaguha igikombe yaguha ibyo kurya yaguha ibyo kunywa ariko ni ariko ntago bagira ku rwego baguha imyenda y'imbere ntago bagira ku rwego bazaguha ko gakaruvati kandi biroroshye ufata kuri ya myenda yawe hanyuma rero ujya agenda ibutari uravuga uti ivuga butuma nabanaga rigenda neza uragenda gere mageragere mageragere narahageze nahasanze abantu banje urabona kimironko hari abantu twatandukanye bagi mageragere narahabasanze baranyakira musanga nabandi bantu twari tuzeranye hanze mu gihugu nabo bisanzemo kuko bari banzi amavuta yanjye bari bayazi burya amavuta amavuta burundi yari mwihembe ntabwo ameneka uratemba ugatembana nayo wakwiye gukukegukana nayo bari nacyo cyatumaga David akomera no kuba mwimicije amavuta yo mwihembe nayo mwihembe uzasome bibiliya neza buri impamvu ya Sawuli yahise ameneka vuba yarayo mu rwabyo urwabyo nyura bizihita rujanjuka burya amavuta kandi uzare no muri butike aho usaba bateretsemo amavuta ariko ibiciro bitandukanye ay'ibihwagari ayayerayo nandi ubuzi k'ibiciro bigenda bizamukana umuntu wese rero na kapasite arimo agenda agura amavuta bitewe nuko abishaka kandi amavuta uko yariye niko agaragara ku ruhu urumva umuntu urya amamesa n'umuntu urya igihwagari urumva biba bitandukanye mahoro biba bitandukanye rero nagezeho bata amavuta yawe turayazi bampa nkura mu nganzo ibintu bigende neza tugirana ibihe byiza vuga butumwa rwose nta kibazo n'ubuzima nk'ubundi abantu zibarahari nkuba Imana yagiye imvugaho ibivugaho irambwira ati nzakugirira neza mwite kandi ikimenyetso nzanaguha telefone y'umugisha agahungu kabihanuye rwose kabihanuye urabona ko nta kintu ibaye nuko nyine ni ibintu Imana iba yarakoze ngira ngo se tugiye ku buhanuzi buriya ntihabamo ubuhanuzi bw'amarangamutima kubera ko abantu bababaye igihe mbo burya isoko ryose isoko urabona nk'isoko ry'ahandi hirya mu cyaro hamwe sinzi wenda niba hari amasoko atubakiye wenda ukavuga mwe mu cyaro higi wacu usanga yarabagamo ibisambo nyine byiba gutyo bimeze gutyo wanaza wagira muri aya masoko y'ama VIP Kigali burya nawe haba harimo ibisambo ariko byose byambara bitewe n'uko isoko rihagaze isoko ryose rero ribamo ibisambo rero bw'amarangamutima ntibwabura ariko hari umwuka ubigenzura kandi hari n'abayobozi b'itorero nk'uko bana banabikurikirana na hano mu gihugu bagakurikirana ubuhanuzi bakagerageza kubegereza babarera mu mpano naho niko bimeze niko bigiye bimeze gusenga nyine hajya umuntu ashyira amarangamutima bitewe n'igihe amaze agashyira amarangamutima mbega muri ubwo buryo nuko bigenda ariko harimo abantu b'imana harimo n'abakozi b'imana kuko kugira ngo baza gutorera kuyobora itorero aho muri gereza ni ibintu baba barashishojeho bararebye nino haba harimo inzego zigiye zibishinzwe ubwo bubaho ariko uwo babibonyeho nange mvuga ngo uwo tubibonyeho nk'aho nkirimo uwo babibonyeho bakamuganiriza bakamubwira ati have gutya bagenda gutya bakaduhugura mu buryo bw'impano harimo abakozi Imana yagiye ibazana nk'uko yafashe Yosefu ikamujyana mu Egiputa kugira ngo azagire umumaro rero nubwo yagiye atabyishimiye ngenge yuko iyo ndirimbo muri Kimironko ariko twe tuyifite ngo uwiteka uwiteka noneho rero ari ngombwa ngo nubwo naje ntabyishimiye ariko none ndaneze ewe nuko kuko njye ngenda nibwiraga ko utari mu ruhande rwanjye amenye ko wantumye nk'uko watumye Yosefu mu Egiputa ariko kiba avuga ngo umva torero ngo igihe ni ikitorero kiraho nateye induru ngezemo ntera induru maze gutera induru kubera ibyari bimbayeho mera nka Yobu hamwe yavumye umunsi yavutseho bukeye mu gitondo ngiye gusenga umuhanuzi araza arambwira ngo Imana yambwiye ngo aho uhagaze ni ku butaka bwayo n'aba bantu reba harimo abantu bayo kandi ugomba kunkorera ahantu hose mpita mfata uwo murongo bya bindi byose by'ibyambayeho na bya bindi urabizi umuntu ageze yaratekereza byinshi nahise mbisupurima ndavuga nti Imana mbonye ko uri mu ruhande rwanjye
Pawulo yaravuze ngo mu bibaho byose duhere dushima kandi ngo mu bintu bibi byose hari igihe habavivuka mu cyiza. Ni iki kintu cyiza ubona cyaba cyaravutse muri iki gifungo cyane? Ambo iki hari jambo twajyaga dukoresha tukira abana twiga igare. Wa igare waba watwaye bakakubaza ngo ryara kugusha undi twati ubwo ritaragusendura ntabwo urarimenya. Kandi niyo rikugushije urongera ukeguka rijyaho mbwo ne nuka menya ukuntu ritwara neza. Nuko ikintu cyanyigishije imbega ubutayu nanyuzemo bwanyigishije kwiha gaciro no guha gaciro kugira ngo ubyumve neza bro. Njyewe bavuze muri 2014 nari ngeze ku rwego ntaha ntashye aho kugira ngo atenjya kuri controle technique nkagara ubwenge ngeze mu izindi. Nari ngeze ku rwego njya gucyura abana kuri Remera Academy ngakomeza rwamagana kuko mfite chantier Nyagatare yantesheje umutwe nkaza kugara ubwenge. Nari ngeze ku bwenge ubworwo nzenguruka rompuwe donc nkagenda rompuwe nkagiye nzenguruka ni modoka kubera stress mfite. Nigeze icyo gihe nyakwa president repubulika ari bujye mu nce za Rutsiro kandi ifite iyo chantier zidahembye z'abakozi. Mbonye udufaranga uvuga nta bakozi bashobora kuzajya kukibaza nyakwa president repubulika ugasanga ikibazo kiravutse nifite y'akazi epiyongiye. Hanyuma ndavangura kanjye muri banki ubwo ngumvisha kugira ngo uze kubona kusubiza igisubizo cyanjye ikibazo cyanjye. Ndagenda njya kuvangurika njye muri popular kimiro nkuriho amafaranga ndiyomba abakozi. Ndebye muri retroviseur mbona ufite imisatsi mibi. Ndavangura nigira inama ndavangurika njye kuri Roma si hari salon de coiffure yakiye. Mpasiga umutwe bawugura. Hanyuma njye kuzana amafaranga nsanga umutwe urangiye ngende. Niciye muri salon ubwenge bumbwira ngo ngiye gusiga umutwe. Nsanga umutwe nturi buveho. Urumva iyo ni stress igera ku rwego umva ko wasigura ingingo ugasigara utunga ngo ukajya mu bindi. Nari ngeze ku rwego mbyuka mu gitondo nkajya Nyagatare nkavuga nkajya mu Rutsiro nkavuga nkajya cyangwa umunsi umwe kubera wenda stress z'akazi nari mfite. Hanyuma bamfunze mara ibyumweru bibiri ndyamye. Ntaho ujya? Ndyamye ubwonko burafreshing. Wenda gereza yarambabaje ariko njye ntekereza ngo mba nararwaye ibibyimba mu bwonko. Kubera gutekereza imyaka itanu namaze ntekereza ko nabonye umwanya wo kuryama ndaruhuka. Ndaruhuka nkora siporo ubwa buzima bavugaga nyine mbubamo hanyuma ndaruhuka pe. Ndabanza nibagirwa ibyo byose cyane cyane ko iyo bagufunze na bya bintu byose birarimbuka bimwe wubatse byose bigenda birimbuka rwose birisenya ugasigara uvanga ubwo ufite ubuzima n'ibindi bizaza. Urumva nkaho mbavuga ngo Imana nubwo nanyuze muri gereza ariko byatumye mbasha kuruhuka mbasha kugera ku rwego stress. Uyu munsi ntacyo cyo kintu stress iyo mbonye akazi kajya kundira stress ndagafunga nkajya kuryama. Icyo ni cyambere. Icya kabiri mu buryo bw'umuryango byatumye abana banjye bakizwa bamenya ko papa wabo nubwo wabahaga byose yagiye akaba asigaranye na mama wabo wenda udafite n'ubushobozi bwo kubakorera byose nk'ibyo se yabakorera. Hanyuma noneho bakavuga bati papa ntawe uhora ariko hari Yesu bituma abana bamenya Yesu kurusha uko babi babizi. Iyo nayo n'indi nyungu nakubwira ni nk'abantu ashaka kukorianta. Ni igiki kintu ubona cyiza cyavuye muri ubu buroko bwawe? Mbo ikintu cyiza nabonyemo icya mbere ni uko nabonye burya ko byose bishoboka. Cyo ni icya mbere. Ikindi kintu cyiza nabonyemo muri ubu buroko icya mbere isomo mbega isomo nakuyemo. Isomo nakuyemo nabonye neza ko ibyo nibwiraga hari ukuntu umugabo yibwira akavuga ngo mu rugo akumva mbega niwe mbega ukaba mbega hari n'imvugo dukoresha mu rugo wenda iyo umuntu njya nkunda kubwira abantu nkababwira nti burya rero uw'iminsi iteruye ntabwo aremera uwitaraterura ariremereza akumva niwe uremera ariko iyo uguteruye nta buremere nta n'inusu nta niro bupima. Rero namaze kubona yuko rero nta umuntu ari Kampala ahubwo namaze kubona yuko byose bishoboka. Icyo nizemo ko Imana ariyo nkuru mu buzima ariyo nkuru mu rugo ariyo nkuru nicyo nizemo ko Imana ariyo nkuru gusa kuko yakoze ibyo ntibwiraga uko byashoboka ibyo numvaga ko ari njyewe mbiye gushoboye nasanze ntacyo nshoboye ahubwo Imana ariyo ishoboye. Hanyuma ni iki kintu cyakubabaje kurusha ibindi muri ubu buzima? Ikintu utekereza ukavuga uti ikintu cyarambabaje kurusha ibindi bintu byose byambayeho ndi muri ubu buzima? Ikintu cyambabaje
ku buryo naryaga n'ifunguro gereza tugenera cyangwa umuntu yansuye abantu bajyaga bansura nshimiye n'abantu bansuye si ngombwa kubavuga amazina bansuye ikintu natekerezaga kikambabaza iyo nibukaga abana banjye nasize akana gatoya gafite amezi 9 none ubu ejo navuye kuvugana n'abarimu ndashaka kukandikisha umuto yanasize yiga garidiyene ubu nasanze ari inkumi yarampobenda muyoberwa n'inkumi yamaze gupfundura amabere ikintu cyambabazaga rero niyo natekerezaga abana banjye kuko nkunda abana buri amahoro navuye mu ishuri njye kureba umwana wa mushiki wanjye yari yabyariye mu rugo agira ikibazo arwara ikibyimba tw'inyamaswa mu ibere bankura mu ishuri nyine ngiye kumureba unzi guheka umwana kumwe umwana kungura yakunguye bamushyira mu mugongo wanjye muri yangobyi ikoze mu ruhu rw'intama burana yihetsemo rero kubera ukuntu rero nkunda abana natekerezaga abana banjye amarira akazenga nicyo cyambabazaga gusa nta kindi natekerezaga abana banjye amarira akazenga rero natekereza n'aya myaka 10 nkumva nzasanga baranyibagiwe ariko Imana ishimwe kuko mvije gusenga kwanjye ikayigabanya kandi nkaza ngasanga abana banjye mbega ubu umunezero mfite wahise uhanagura bya bindi byose ni nk'umwe Sara yagize amaze kubyara Isaka wahise umuhanaguraho akababura yababaye imyaka 90 tukana ku musozo ubundi wahamagawe gute donc ibintu by'Imana wabije mute wavukiye mu nzu y'Imana cyangwa se Imana yaguhamagaye gute ku muhamagaro wawe ubusanzwe mu buzima busanzwe umuhamagaro w'Imana wawuje gute mbo muri make hari umuririmbyi wavuze ngo ndamwihereje rwose ubu kuko yampamagaye ubwe ni Yesu wampamagaye ku mbuto z'abantu ntabwo nari guhamagarwa sinari gukizwa nari mfite umuntu umwe wari inshuti yanjye ntabwo ndi muvuge mu izina wari babitaga ngo n'abapantikote yari umupantikote niwe watangiye gukizwa ariko akajya ajya muri korari yarayajunditse ubugoro neno n'imbuto z'ugasangashwe aho ngereye mu mujyi wa Kigali mbana n'abantu nabo ugasangashwe neno ngewe nari ingeso nziza sinarwanaga sinibaga sinasambanaga mbega nta kibazo mbega nari nifitiye inzoga ni nafashe umwanzuro wo kuzirika kuko nari maze kuba imfubyi ariko nsigarana akantu kamwe umuntu aba yizi akora yihishe abantu batamureba nanywaga agatabi kitwa urumogi ariko nta muntu ubizi nta muntu wari ubizi burya hari akantu umuntu yibikaho neno ngewe ndyamye Yesu niwe wampamagaye ngijwi nararyumvise numvishijwe umaze kumpamagara ambwira ngo uzankura nakoraga muri Izayi ndi umushumba w'inka Imana irambwira ngo nguhaye ijambo inyuzuza umwuka wera ndagiye inka najyaga nuzura umwuka wera nkabwiza inka nkazimubonamo nk'abantu nkabona ari abantu naho abantu bakanseka nk'uriya mugabo ubona ari abantu bari imbere yawe mba ku cyumweru nakoranaga n'umugabo witwa Ndagije Arimbaga muri korari Benezeri neno nkanga kumubangamira ngo dusigane kuko yari afite umurimo muri korari nkavuga ntigende ngende sigara nziragiye ariko Imana izahindura ibi bintu neno iteraniro ryatangira ry'isamuduha nanjye ngatangira indirimbo ubu nzi indirimbo zo mu gitabo muri amatarasi no muri ya micyamo oya ahantu ni mwadamaseni ni hiryo ahandi ni mu gace kerekera mu busanza hakurya wambuka hakurya muri Izayi hasi imanutse munsi yemo yahantu hari tu musaza twa kiramira kubwa kiramira hajya hasi muri amatarasi noneho natangira nkaririmba nk'uko nayampamagaye nk'umugabo Amosi w'umwamurusheti ngo wari umuhinzi w'inzabibu nanjye rero yampamagaye nkuye mu nka ngatangira ikibwiriza najya kumva umwuka akaza yewana nkabona inka zabaye abantu nka zihanisha nazo zikankundira nkabona zirandeba zari zaramenyereye narangiza nkabona abantu barimo baranseka igihe kiragiye kirambwira rero Imana irambwira ngo igihe kirageze rero va muri ako kazi nkavamo navuyemo ntawe nyirukanye n'imfite kontara mfite rama ubu ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi nabikozemo imyaka 7 urumva ndi zamani ibintu byo guhinga no korora rwose ndi umutekinisiye wabyo wenda kuko ntabyize nta diplome mbaze ngo nyiguhe ariko mu bwenge birimo rwose mu bwenge birimo ntangire wo murimo wivuga butumwa gutyo nuko natangiye nkizwa ntangira gukora umurimo gake nahereye mu byumba buhoro bigira ubwo bangirira n'icyizere ku itoro ryacu cyasa muduha barambwira ati turabona urimo umuntu ukitse ngwino tuguhe ubudiyakoni baba baransengeye tutagira ngo umudiyakoni rubarani ntago ari ikintu cyoroshye ubudiyakoni ni abantu bibiri yahaye icyubahiro cyane nuko rero nahamagawe n'ubu kandi ndacyakomeje nta kibazo gusa tukiraho ikintu cya mbere nanone cyiza cya mbere cyiza mu muhamagaro wanjye nuko yampaye itorero rinkunda itorero ryanjye rya DPR rirankunda rirankunda by'umwihariko cyane bansuriye madamu mfunzwe
baba mitweri mu buryo mbese ubushoboka singomba kuvuga byose noneho bagerageza uburyo nange bangeraho bohereza delegation mirazingeraho bati pole barampumuriza bagira umwete wo kunsenya nkuko bitoro bagira umwete wo gusengera Petero yageze mu nzu y'imboye naho nahiye baransura baramutse baraza baransura mu rugo impamvu ati nyine nuko n'ubuzima bugomba gukomeza kuko turakuzi turakuza ukunda imana ukunda abantu ukunda n'igihugu nta udasitara buryo umuntu asitara ntagaba yabishakaga eh ariko iyo wasitaye hitumenya hano urimo kugenda kuvuga atantu harimo amabuye n'impagira nzajya ntera intambwe ndende eh nokongera gusitara eh cyane ni ibyo byo ndabishimiye cyane mbishimiye imana kandi ndabashima imana yampayitorora inkunda nuko nahamagawe rero yesa gumugisha abantu bakunze kumva mwita evangeliste hari atuba twarasengiye dufite ishingano ariko tugeze hanze nyine tuba twazisizeyo umva ko ngo ubuhanze no mudiakoni imitoro rya samuduhangira ngo kandi itoro rya DPR ryubahwe cyo muri twabonye n'ubuyobozi bushyashya imana ibuhe umugisha gukomeza gukora neza turabifuriza ishya n'ihirwe turifuriza gushyira ibintu ku murongo rwo gukomeza gukoreshwa n'imana kugira ngo itoro rya rikomeze kwaguka mu buryo bumwe cyangwa mu bundi rero reka tugare ku musozo tugushimira kandi tubwira n'abantu muzabonaho nimero ye abazajya bamukenera ni umukozi w'imana yabasengera ya imana yamukoresha no mubindi kimuno ko namwe kandi imana yabakoresha kuri we nimero zo tuzazishyiraho muzajya muzibona ikiganiro ni gospel talk sinzi niba ari cyo washaka kurenzaho kugira ngo dusoze ambo kuko rero wenda reka abadukurikiranye mbahira ijambo riri muri zaburi 105 umungu wa 8 ni wowe nyine avuga ngo yibuka isezerano rye iminsi yose ijambo yategetse aryibuka ibihe bihumbi yego niryo iryo ni Yosefu wari ivuze ni kuri zaburi ariko berekezaga kuri Yosefu yukomeje hepfo usanga arimo amateka ya Yosefu yukomeje hepfo ura ku murongo wa 10 avuga ngo atuma umugabo wo kubabanziriza ni Yosefu waguriwe kuba imbata aha ntabwo nashatse kuhasoma ahubwo ndagira ngo nkomeze abantu barimo bahungabanywa n'amasezerano barimo umuyaga iyo amasezerano agiye gusohora iyo imvura igiye kugwa uzi ko ihembura imyaka aho igihe habanziriza umuyaga ugahirika ibitoki ndetse n'inzu igasambuka n'iki kandi nubwo umuyaga wangiza ariko ni ngombwa ko imvura igwa rero n'isezerano agiye gusohora hari ibintu bibanza bikabibanziriza abantu bakabyibagirwa nawe ushobora kubyibagirwa icyo Imana yakubwiye ariko Imana yo yibuka ibihe ijambo yavuze ryibuka ibihe ibihumbi vuga ni ibihumbi bitabarika burya niyo bigeze mu mamiliyari biba ari ibihumbi byenda byitanyaga ama miliyari gukomeza muri ya mibare yo hejuru ntashobora gusobanura n'imwe ibasha kubarwa na kompiyuta yonyine iryibuka ibihe ibihumbi isezerano yavuganye n'umuntu aryibuka ibihe ibihumbi uko byagenda kose nubwo umuyaga wahuha ugahura n'umukoko kagwamo nubwo wahura n'ibibazo nk'ibyo Yohana yagize bakamushyira mu ngunguru y'amavuta burya yibutse ijambo yamuvuze cyo gitumye amavuta atamutwika nubwo wahura n'ingorane ukinjira mu itanoro ry'umuntu urya Shadraka Meshaki na Abednego burya ni isezerano yibutse ryatumye badashya burya cyatumye Daniel intare zitamurya ni isezerano yibutse kandi iryo sezerano yabwiye Yeremiya ngo uruzi cyavuga ngo nduzi inkoni y'umurinzi namwe ngo rero waroye neza ukuntu ndi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze rero irinzi ijambo rero mahoro irinda n'umuntu yarivuzeho ubu impamvu ubundi ni ijambo yatuvuzeho niryo rituma niyo mpamvu twari imodoka ntukore impanuka ni byinshi abadukurikiranye impamvu bitagutembana ibyo urimo uhura nabyo ni ijambo yibuka kandi ryirarinze bibiliya kirundi iravuga ngo iririndisha ubuhiri bw'icyuma uko uramanuka abarinzi usanga barinze ahantu ku bipangu hari ababa bafite inkoni hari abafite imbunda bitewe na sosiyete yariyo hari aba bagenda gusa n'amaboko mbega ariko imbaraga z'imana zirinze ijambo zirindishije inkoni y'icyuma kandi zirinze n'uwo muntu ryarivuzeho kugira ngo rizasohore kandi igihe rizasohorera ndangirize kuri aka kantu mahoro igihe rizasohorera niba rizasohora igihugu cyacu kigeze muri viziyo yuko umuturage wenda agomba gutura mu nzu igeretse 15 urabona iyo gutura muri nyakatsi urabona ko urabona rwose ubuyobozi bwacu burimo umwuka w'imana buba bwaturebera bavuze ati ibintu by'ibyatsi wapi ibintu byo kubaka mu manegeka hari muri gakorokome nabonye barimo bagenda bacamo imihanda y'amasite uruhare ukabona ni ibintu byiza ubwo niho viziyo igeze urumva iyi viziyo tugiyemo si kimwe niyo muri 90 rero igihe rizasohorera igihe rizagusohorera niba ashaka bavuga ngo ni ukubaka inzu ingana na siti itawa hariya mu mujyi ubwo niriza iniryibuka izamanura igisubizo kiri muri viziyo igihugu cyanyu kigezemo ntabwo imana yakora ikosa ryo kugusubiza igisubizo cya viziyo igihugu cyanyu cyava ubu se yaguha inzu y'ibyatsi ukayishyira hemaho ukayigira ute rero ni ukuvuga ubu se yaguha velomoteri ukayimaze cyo kuzashubijwe mu gihe cya velomoteri yabonye ari ibyo
ariko ubu ntago ari mu gihe cya velomoteri nene yo wayinejeje nzoreze kurako hari nubwi gusimbutse kagutura imbere ya viziyo bagakora bagusangayo ako kanura kumvise nkuko yateruye Pahuro uriya mugabo arimo ubwiriza ubutumwa ni Filipo abwiriza ubutumwa arimo abwiriza iriya nkone hanyuma ngo mwuko Imana akamusimbuza akamutura muri azoto igihe imusimbutsa rero njya nkunda kuvuga ngo iyigukereje iragutegera cyane igukereje iragutegera Imana iguhe umugisha rero nawe urakoze nabara badukurikiye ikiganiro ni gospel talk kigeze ku musozo turabwira abantu gukora share no gukanda kuri subscribe like gukora comment kugira ngo tujye tubona ibyo tubagezaho cyangwa n'ibyo dukosora ikiganiro ni gospel talk nakagaruka murakoze cyane Imana ibahe umugisha urakoze nawe mahoro Imana iguhe umugisha